abishimire bagumemo. Amen. Imana ibahe n'amafaranga mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Reka turimbane umuririmbyi. Ni umuririmbyi twamutangiraho mu gitondo, ariko ndashaka ko twongera tukamuririmba umuririmbyi 169. Mana nk'uko wafashaga abasogokuru. Mana nk'uko wafashaga abasogokuruza, niko natuzadufasha mu myaka iri imbere, niko natuzadufasha, niko natuzadufasha mu myaka iri imbere. Umuyaga w'ishuheri, umuyaga w'ishuheri, no guhora uturinda, uzatubera ubuturo, tudashirize, uzatubera ubuturo, uzatubera ubuturo, tudashirize, turabakwiringira, turabakwiringira, ari mu mahoro, tugufite n'ikikuza, tugufite n'ikikuza, undi murengezi, tugufite n'ikikuza, tugufite n'ikikuza, turengezi, imisozi itarabuka, imisozi itarabuka, turengere, nitugera no ku rupfu Imana iturengere. Haleluya. Tukiri muri ubuzima Imana iturengere, tukirwana n'abapfumu n'abarozi Imana iturengere. Haleluya. Tugira amagambo yose abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa bagire gute yemwe, babishakishe gukora ibyiza, babishakishe biyicarire cyangwa bahaguruke, baryame cyangwa babishake, babishakishe gukora ibyiza badashobora. Ntabwo biri tubwire ngo twiryamire,
ntabwo itubwiye ngo twiyicarire, iravuze ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro babishakishe gukora ibyiza badashobora mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu turi aha ngaha. Haleluya! Umaze iminsi hari ibintu bikuremereye ariko waje imbere y'Imana. Amen. Iyo umuntu afite ibintu bimuremereye cyangwa ukaba ufite inzu yanduye utatorosheje, urayitorosha, wamara kuyitorosha kuba afite agaparufe bakongera bagateramo, inzu ikamera neza igahumura, sibyo? Twaje imbere y'Imana. Ibyari bitugose, ibyari bituboshe, ibyari bituremereye bitahe turuhutse uyu munsi mu izina rya Yesu. Ndagira ngo duhaguruke utunota dukeya mu minsi minota mikeya, turi bakeya ntabwo guhaguruka bigorana, duhaguruke mu izina rya Yesu. Ntizadusiga ntizaduhana iraduhetse ku mugongo wayo. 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 Imana ntizadusiga ntizaduhana iraduhetse ku mugongo wayo. Ntizadusiga ntizaduhana iraduhetse ku mugongo wayo. Iraduhetse ku mugongo wayo. Iraduhetse we ku mugongo wayo. Abisirayeli kugira ngo bambuke inyanja bagiye bari mu mwuka, kandi kugira ngo bayambuke barahagurutse batera intambwe. Haleluya! Umuntu wicaye ibimwicaranye cyangwa ibyo yicaranye ntabwo mbizi, ariko ndagira nari mbasabye guhaguruka mwese. Haleluya! Pawulo na Sila ntabwo basenze bipfumbase cyangwa bigunze, niba baragendagenze ariko buri wese yavuye mu mwanya yari arimo. Haleluya! Barangije bahuza umutima barasenga bararirimba. Ndagira ngo uyu munsi untize umutima wawe. Haleluya! Aya masengesho azamuke ameze nk'icumu. Reka mbabwire, hari ikintu mutazi. Hari abamarayika cyangwa se ibimarayika byamanukanye na Satani bizerera mu kirere. Ibyo ngibyo birwana no gufata amasengesho y'abera. Haleluya! Bigafata amasengesho yacu, amasengesho yawe ntazamuke ngo agere ku Uwiteka, kuko ibyo bimarayika byayafashe. Ariko amasengesho yacu nazamuka ameze nk'icumu, duhuje umutima dusenga, aya masengesho arazamuka ahinguranye ibyo bivejuru, ibyo bimarayika agere ku Uwiteka. Haleluya! Tugiye kubwira Imana rero, turi muri aya materaniro, Imana ibohore abantu bari baboshye. Haleluya! Tugiye kubwira Imana, turi muri aya materaniro, Imana ikiza abantu barwaye muri aya materaniro. Umwanya wanjye ngiye kuwutanga, ariko nagira ngo nkureho akanjye niyicare. Amen. Haleluya! Ku muntu waje muri aya masengesho arushye, reka mubwire ababyeyi, ahangaha ushobora kuzaza kuwa gatandatu ugasanga ntituri gusenga, birashoboka nabyo, ariko uyu munsi wagiriwe amahirwe yo kugera hano. Amen.
munsi wagira amahirwe yo kuza mu nzu y'Imana ubyaza umusaruro. Gerageza unyeganyeze Yesu yumve ko hari umuntu umukoze. Uyu munsi gira ishyaka umukoreho. Haleluya! Nintera indirimbo tuyikirize turi mu mwuka ariko dutuje gake twakunze. Sibyo? Nudafatwa tuvuga buhoro nitunavuga cyane ntabwo uzapfa. Haleluya! Izadusiga nizaduhana iraduhetse ku mugongo wayo. Izadusiga nizaduhana iraduhetse ku mugongo wayo.
mwongere haleluya, haleluya. Niba waravuganye n'Imana byange bikunde bizagira gute? Kuko ari Imana mwavuganye, byange bikunde bizasohora. Haleluya, amen. Reka nkubwire ubutayu bwose waba urimo papa waravuganye n'Imana. Haleluya, ushobora kuba uri kubabazwa, yewe unakora akazi ko mu rugo simbizi bagucunaguza, ariko hari Imana mwavuganye. Ni Imana izagukura aho ngaho ukareka kwitwa umuyaya ukitwa mabuja. Haleluya, amen. Ukareka kwitwa umupagasi ukitwa bosi. Haleluya, amen. Ni Imana izagukura mu bukode nk'uko yari kubwiye, ikaguhinduka yijyamo. Yigirira icyizere. Haleluya, amen. Abisiraheli yababwiye babumba amatafari bakata icyondo, inzara yabariye, ariko Uwiteka kuruka kavuga ngo ndi Uwiteka, ndi umunyamaboko, nzabakura aha ngaha. Ni Imana ikubwira, ntuzite ahantu yakubwiriye. Amen, ntuzite ubutayu Imana yagusanzemo ngo ikubwire. Ni Imana yacu ntabwo itinya kukubwira ko iguhaye ibiryo kandi inzara ikwishe. Ntabwo itinya kukubwira ko iguhaye imodoka uri gukora ibirometero n'amaguru. Ni Imana yacu ntabwo igira isoni. Haleluya, izagukurayo. Ariko impamvu mbahagurukije, tugiye gukora iki kintu nindangiza ntango umwana. Amen, tugiye kwikuzayo. Amen, tugiye kwikuza hahandi twiterekaho Imana dushaka. Haleluya, tugiye kwikuza muri karande. Ni wowe uri mwikuzeyo, si jyewe. Ugiye kwatura amagambo akomeye ku buzima bwawe, uvuga uti mvuyeyo. Imana ishimwe. Watura amagambo akomeye. Ndajya mvuga aya magambo nurangiza usubiremo. Haleluya, amen. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Gira uti mvuye aho bashize, niteretse aho Imana ishaka. Mvuye aho bantongereye, mvuye muri karande, mvuye mu nyatsi, nje mu bisubizo, ninje mu masezerano, mvuye mu butindi, uguti nikujeyo, amaboko y'Imana mfate, imbaraga z'Imana zimfate, amaboko y'Imana ntandekure, aya maboko y'Imana ngutware, amaboko y'Imana ntware, anyinjize mu masezerano. Sinshaka kwitwa umupagasi. Ijambo ryawe ryaravuze ngo tuzaba imitwe ntituzaba imirizo. Nanze kuba umurizo, mbaye umutwe. Iruti mbaye umutwe, ibitekereze mbaye umutwe, muri bizinesi mbaye umutwe, mu mikorere mbaye umutwe. Oyazamura haleluya, haleluya. Amagambo banongereye nyatesheje agaciro, imbaraga zingendaho, uti ndaziyamuye mu izina rya Yesu. Uvuga ngo inyatsi banteje niteshwa agaciro. Uvuga ngo imbaraga z'umwijima, imbaraga z'ibitega, izo zirandekuye. Uvuga ngo iminyururu yari imboshe irandekuye. Uvuga ngo ndatambutse, yatera intambwe tambuka. Uvuga ngo ndatambutse, uvuga ngo bisikanye nabyo, bisikanye na karande, bisikanye n'inyatsi, bisikanye n'indwara, bisikanye n'ubukene, bisikanye no gukodesha, bisikanye na bya bindi byose. Zamura haleluya, ongera uti bisikanye nabyo, bisikanye no kubyara abana ntibagire ubwenge mu ishuri. Abana banjye babisikanye nabyo,
basikanye n'iyi ndwara yo kugwa. Abana banjye babisikane n'abarozi. Abana banjye babisikane n'abanyeshyari. Abana banjye basikane n'abanyeshyari. Vuga ngo umutware wanjye ibyo bamutongereyeho uyu munsi bimurekure. Uyu munsi ibitega bimurekure. Uyu munsi imbaraga z'umwijima zimurekure. Uyu munsi amaboko y'Imana mufate. Amaboko y'Imana mufate. Uburinzi bw'Imana bumubeho. Imbaraga zawe zimufate. Uburinzi bwawe bugendane nawe. Vuga ngo mu izina rya Yesu. Zamura haleluya. Vuga ngo umuryango wanjye igisekuru cy'umukene kirangira uyu munsi. Gupfundikanya uyu munsi birangire. Ibiryo by'intica n'ikize uyu munsi birangire. Vuga ngo abana banjye kugera ku buzukuruza ntazi. Vuga ngo bazabe mu birere byo hejuru. Ntabwo uzaba ugihari, bazabe mu birere byo hejuru. Abana banjye bazaba bakomeye. Bazaba bagishwa nama. Bazaba abanyabwenge muri iki gihugu no hanze yacyo. Vuga ngo abana banjye babohoje ingoyi y'akarande. Vuga ngo abana banjye iyi karande barekure. Karande yo gukorera abandi. Iyi karande barekure. Vuga ngo mu izina rya Yesu. Iyi karande barekure. Iyi karande yo gukodesha. Abana banjye barekure. Iyi karande yo kwifuza kurya neza. Umuryango wanjye ubarekure. Mu izina rya Yesu. Vuga ngo ninjiye mu masezerano. Vuga ngo ninjiye mu gihugu cy'isezerano. Vuga ngo ninjiye muri Isiraheli. Vuga ngo ninjiye muri Edeni. Ongera uti ninjiyeyo. Amaboko yagukururaga. Vuga ngo nandekure. Ninjire mu masezerano. Ndahanira mu izina rya Yesu. Amaboko y'Imana amfate ndi muri aya masengesho. Amaboko y'Imana amfate ndi muri iri teraniro. Amaboko y'Imana amfate. Amaboko y'Imana amfate. Amaboko y'Imana amfate. Mu izina rya Yesu. Aya maboko y'Imana amfate. Amaboko y'Imana acagagura iminyururu. Amaboko y'Imana yicagagure. Ninjire mu bisubizo. Mu izina rya Yesu. Dusenze twizeye. Amina. Komera Yesu amashyi. Niba wumva hose zamura haleluya. Zamura haleluya. Amen. Naho twicara. Ibyanjye byari ibyo ngibyo. Amen. Hanyuma ngiye kwakira umuyobozi wanjye wa gurupe abahuje umutima. Haleluya. Nanjye wari ubahagaze hano imbere. Ndi umuyobozi w'amateraniro w'amasengesho uyu munsi. Haleluya. Nagira ngo nze kubagiraho umugisha uyu munsi. Muze kuntunga ibiganza. Muntunga ibiganza mabwire ikintu mumbwira. Haleluya. Nahishuriwe ikintu gikomeye. Nabonye ibiganza by'abera. Iyo bintunze ibiganza binsabira umugisha w'Imana ungeraho. Ni ukuri kw'Imana umugisha w'Imana ungeraho. Muntunga ibiganza muvuga aya magambo. Muvuge ngo akira pasiporo. Muvuge ngo ingendo zifunguke. Muvuge ngo imigisha y'Imana ifunguke ku buzima bwa Foka. Muvuge ngo iminyururu yari imuboshye yatumaga atagenda hirya no hino mu bihugu. Iyo minyururu imurekure mu izina rya Yesu. Imigisha y'Imana imuzeho. Muvuge ngo igikundiro cy'Imana kimubeho.
ibiganza bavuga ngo igikundiro cy'Imana kibeho. Haleluya. Iminyururu yari imboshye murakoze kumfasha kwicaga. Imana ibaha umugisha. Amaboko yanyu aheke muhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Hanyuma nari mfashe umwanya utari uwanjye kubera ko mama Cleva ajya guhamagara abantu b'abanyamasengesho sinari impari, ahubwo naje mbasanga. Amen. Rero hari intego yatangiranye afungura iki cyumba cy'amasengesho. Nagira ngo yari yanobesheje nongere musubize gahunda ye, umurongo yashatse ko mugendamo akomeza ubashire. Haleluya. Ndabyibuka igihe kimwe Mose azamuka ku musozi agarutse yasanze Aroni yaremye ibigirwamana mu bwoko bw'Imana bari kuramya ibishushanyo. Nagira ngo ibyo bibumbano mama Cleva bimenagure mu izina rya Yesu. Nagira ngo uyu munsi mama Cleva nka Mose w'iri teraniro yongere afate inkoni ye ndayimuhaye, yongere arambure hejuru y'amazi twambuke mu izina rya Yesu. Ubwoko bw'Imana turarushye ariko dufite Mose. Abana b'Imana bageze ku mazi arura Imara ngo barayanyweye bumva arimo ararura. Hari amazi umaze igihe uri kunywa, ariko uyu munsi Mose yahishuriwe igiti yajugunyamo ayo mazi, amazi akakura inyota. Haleluya. Mama Cleva rero mwakiye muri ubwo buryo, dukomere Yesu amashi. Imana umugisha kandi Imana umugire neza n'izina rya Yesu. Ayo mashini barayibana nimuyakoze wongere murakome wongere murakome. Imana ibahugisha mama Cleva akirahora mu kiganza umuhesha umugisha mu izina rya Yesu. Imbaraga n'amavuta. Imana imuyikira imigisha.